dusome ijambo ry'Imana ry'uyu munsi mu gitabo cyo kubara igice cya 9 umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa 5. Umutwe w'amagambo aravuga ngo andi mategeko ya Pasika Uwiteka abwira Mose mu butayu bwa Sinayi mu kwezi kwa mbere ko mu mwaka wa 2 uhereye aho baviriye mu gihugu cya Egiputa. Ati kandi Abisirayeli bazirize Pasika mu gihe cyayo cyategetswe ku munsi wa 14 w'uku kwezi nimugoroba abariho muzayiziririza nk'uko igihe cyayo cyategetswe. Igihe cyayo cyategetswe muzayiziririze mukurikiza amategeko yayo yose n'imigenzo yayo mwabwirijwe yose. Mose abwira Abisirayeli ngo baziririze Pasika bayiziririza mu kwezi kwa mbere ku munsi wako wa 14 nimugoroba bari mu butayu bwa Sinayi uko Uwiteka yategetse Mose kose abariko Abisirayeli bagenzi. Imana ishimwe cyane kandi habwe icyubahiro. Imana ishimwe kubw'uyu munsi. Uyu munsi ni icyumweru ndetse cyanyuma turi kumwe n'abanyeshuri kandi nahoze nshima Imana kubwo indirimbo mwaririmbye muhimbaza Imana mu iteraniro ry'uyu munsi. Kandi nukuri ahari rwose reka mvuge ngo tuzabakumbura cyane, ariko nubundi aho muri muzakomeza muhimbaza Imana kandi muzakomeza muririmba. Muzagaruka rero umwaka utaha tuzaba turi kumwe. Muzagaruka mbere ho gato ya Pasika, muzagira mu biruhuko ku itariki ya 2 hanyuma tugire Pasika ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 4. Imana ishimwe cyane rero yaduhaye ijambo isezerano rya Pasika. Niryo jambo dufite uyu munsi kandi niryo jambo namwe abanyeshuri mugiye kugendana ubwo mugiye kujya ku ishuri, muzirikana yuko umunsi mwagarutse gusa hazanyuramwo umunsi umwe wonyine duhite duhimbaza Imana turi ku munsi mukuru wa Pasika. Kubw'ibyo rero Imana ishimwe cyane ko iduhaye ijambo rya Pasika uyu munsi, kandi tukaba ari ijambo tugiye kuzirikana muri iki cyumweru cyose, ariko by'umwihariko mwebwe abanyeshuri rikaba ari ijambo muzakomeza kuzirikana muri ku ishuri, kandi Imana ikabafasha gutahukana intsinzi ku bwa Pasika, ku bwa Yesu Kristo wazutse, kubw'umwana w'intama w'Imana muzima, kandi muri we tubona ubuzima. Imana ishimwe cyane. Kubw'ibyo rero uyu munsi turi imbere y'Imana, ugerageze kwakira ijambo ry'Imana wumva yuko uri umuhamya. Ufata ijambo ry'Imana nk'umuhamya, umuhamya wawe ubwawe, umuhamya aho utuye, umuhamya mu muryango wawe, umuhamya mu itorero ryawe, aho ukora, ariko by'umwihariko abanyeshuri mukazagenda ku ishuri nk'abahamya ba Kristo, maze Imana ikabakoresha mukamurika urumuri rwa Kristo hamwe n'abanyeshuri mwigana, ndetse ku bwanyu Imana igatanga umugisha mu ishuri ryanyu. Imana ishimwe cyane kandi Imana yahabwa icyubahiro. Dukomeje rero muri iki gitabo cyo kubara, igitabo gikomeje kudufasha buri cyumweru, cyane cyane tubona buryo kiko Imana ikomeje kuyobora ubwoko bwayo, ikabanyuza mu nzira yo mu butayu, kandi ikabaha isezerano kugira ngo bagende binjire mu gihugu cy'i Kanani. Cyane cyane turagaruka kuri Yosuwa na Kalebu na Rahabu. Abangaba bafashe isezerano babasha kwinjira i Kanani hamwe n'urubyaro rushya. Imana ishimwe cyane. Urubyaro rwera, iryo jambo urubyaro rwera ni ijambo rikomeye cyane. Nabi Imana yisigarije, reka mbabwire ngo tugiye gufata iminsi 7 yose dutekereza ku rubyaro rwera, dutekereza ab'Imana yisigarije, abo ngabo babashije no kwinjira i Kanani. Muzi ko abenshi mu Bisirayeli ubuzima bwabo bwarangiriye mu rugendo rwo mu butayu. Ngwesheje umugisha mu izina rya Yesu rero kugira ngo niyo wanyura mu bikomeye, niyo wanyura mu rugendo rugaragara nko mu butayu, we gucika intege, aho gufata isezerano kandi utahukana intsinzi nk'uko Yosuwa byamugendekeye, Kalebu ndetse na Rahabu. Imana ishimwe cyane kandi ihabwa icyubahiro. Buri buke rero Abisirayeli bagasohoka muri Egiputa hari icyabaye, hari ukuntu byagenze. Muzi ko Abisirayeli bari muri Egiputa bari mu butayu bwa Farawo n'Abanyegiputa, babakubita inkoni, babakoresha uburetwa, ndetse bakora ibinyuranye rwose cyane no kwizera kwabo, bubakira ibigirwamana by'Abanyegiputa. Ariko igihe kimwe Imana imanurwa no kubatabara, iravuga iti numvise gutaka k'ubwoko bwanjye, none manuwe no kubatabara. Imana ishimwe cyane. Iravuga iti Mose rero haguruka ngo utume kuri Farawo, genda umubwire areka
abantu banjye bagende. Imana ishimwe cyane. Umunsi wa Pasika, ijambo Pasika risobanura reka abantu banjye bagende, reka abantu bagende kuntambira igitambo, bagende urugendo rw'iminsi 3 mu butayu bantambira igitambo. Ibanga rya Pasika uyu munsi rero nuvuga ngo reka abantu banjye bagende, rekura ubwoko bwanjye, uburetwa mbushyizeho iherezo, agahato ngashyizeho iherezo, baragomba kubohoka nabo bakagenda urugendo rw'isezerano. Imana ishimwe cyane kandi ihabwa icyubahiro. Muri iryo joro rero nuvuga ngo Imana yakoze igitangaza cya 10. Reka mbabwire ngo ibyago 10 byabaye ngombwa yuko biba kwa Farawo no mu gihugu cye kugira ngo abashe kureka ubwoko bw'Imana bugenda. Muri iryo joro rero hakozwe igikorwa cy'indashyikirwa. Reka nkubwire ngo habayeho Pasika ya mbere ubwo basangiraga umwana w'intama umaze umwaka umwe udafite inenge. Kandi ndagira nkubwire ngo ijambo ry'Imana riratubwira ngo uwo mwana w'intama basangiye ntago bigeze bavuna igufa, urumva, kandi bashyize ikimenyetso cy'amaraso ku nkomanizo hariya ku miryango y'amahema yose y'Abisirayeli kugira ngo marayika murimbuzi natambuka agiye kurimbura abana b'imfura n'amatungo y'uburiza mu miryango y'Abanyegiputa, noneho nasangaho ikimenyetso cy'amaraso anyureho yitambukira. Imana ishimwe cyane. Iyo ni Pasika rero. Pasika ni ukuvuga ngo nagakiza tubona kubw'ikimenyetso cy'amaraso kubwa Yesu Kristo wazutse. Imana ishimwe cyane. Ngiyo Pasika ya mbere rero nuvuga ngo basangiye umwana w'intama, abari mu rugo bose basangira umutsima udasembuwe. Noneho icyo gihe bukeye bafata inzira baragenda. Ibyerekeranye n'agahato, ibyerekeranye n'uburetwa bishyirwaho iherezo kubera Pasika. Imana ishimwe cyane. Cya gihe wa munsi wakiriye agakiza, wa munsi wafunguye umutima wawe ukakira umwami Yesu, icyo gihe ni Pasika yawe kuko wahise ubohoka kandi izina ryawe ryahise ryandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Icyo gihe rero Imana yagize neza kuko yatabaye ubwoko bwayo. Kandi ndagira ngo nkubwire ngo abatari bafite ikimenyetso cy'amaraso ku miryango yabo, icyo gihe byabaye amarira n'akaga no kuboroga, kuko umwana wese w'imfura w'icyo gihe, kuko itungo ryose ry'uburiza, ibyo byose habayeho kurimbuka muri iryo joro. Ariko kurimbuka kw'Abanyegiputa byabaye agakiza ku Bisirayeli. Igihe cyose uri umwana w'Imana rero niko ko ibyago bishobora kuza, niko ko ingorane zishobora kubaho, ariko kuko uri umwana w'isezerano, kuko uri urubyaro rwera, kuko Iteka Imana igufiteho umugambi, icyo gihe wowe biguhindukira igisubizo, wowe biguhindukira igitangaza. Nuvuga ngo ibyago 10 muri Egiputa byabaye ibitangaza 10 ku Bisirayeli. Kubera iki? Kuko abandi babonaga umwijima, Abisirayeli bakabona umucyo. Nuvuga ngo mu gihe ikibazo cyazaga kikaba ikibazo ku Banyegiputa, ariko ku Bisirayeli cyabaga ari igisubizo. Uyu munsi rero dukeneye gufata neza isezerano nk'iry'abatubanje mu kwizera, barimo Yosuwa na Kalebu n'abandi. Abo ngabo barakomeje hamwe n'urubyaro maze binjira i Kanani mu gihugu cyasezeranijwe. Kandi Abisirayeli, umurongo wa 2 twasomye mu gitabo cyo kubara igice cya 9, ngo kandi Abisirayeli baziririze Pasika mu gihe cyayo cyategetswe. Imana ishimwe cyane. Ni koko tuzaziriza Pasika ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 4 umwaka utaha. Ariko uyu munsi Imana iduhaye iryo jambo kugira ngo dutekereze buryo ki noneho hari ibanga. Ese kuki tugomba kuziririza Pasika? Pasika ubundi amatariki yayo akunda kugenda ahinduka. Ni hagati y'itariki ya 22 z'ukwa 3 n'itariki ya 25 z'ukwa 4. Hagati aho ngaho rero nibwo tugenda twizihiza Pasika kugira ngo tuzirikane gucungurwa kwacu. Kubera iki rero umunsi nk'uyu nguyu, ijambo nk'iri ngiri kuki tugiye kumara icyumweru turitekerezaho? Ni ukubera ko intsinzi yacu niho iherereye. Nahoze nshima Imana ndetse nezerewe cyane kubera iki? Kuko umunsi mukuru ukomeye cyane w'Imena w'Abakristo twebwe twizera, uwo munsi mukuru n'ubundi tuzawizihiza turi hamwe, tuzawizihiza turi kumwe. Kandi n'uyu munsi buri cyumweru burya tuzirikana Pasika, tuzirikana ko Yesu yazutse ariho ari muzima, ndetse ngo marayika yaraje abirindura igitare arakicarira. Ngwesheje umugisha mu izina
izina rya Yesu kugira ngo ibyo Satani yarafunze byose muri iki cyumweru tugiye gutekereza Pasika, maze marayika aze akingure, akugurura imitwaro, akugurura imiryango, maze yicarire ibyo bibazo. Imana ishimwe cyane kandi habwe icyubahiro. Icya mbere rero nuko burya ikiremwa muntu dufite umwanzi ari we Satani. Ijambo ry'Imana riratubwira muri Yohana igice cya 10 umurongo wa 10 ngo umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba, kwica no kurimbura. Nta kindi kizana Satani. Nuvuga ngo umurimo reka nkubwire ngo aratanya, ariba, ararimbura. Kubw'ibyo rero umwami Yesu Kristo yaje ari umwami w'abami. Mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 3 umurongo wa 8 ngo icyatumye yerekanwa umwami Yesu Kristo ni ukugira ngo amareho imirimo yose ya Satani. Nubwo yanga ikiremwa muntu, nubwo yahereye kera kose, mwitangira igice cya 3 araza atuma umuntu wa mbere Adamu na Eva bacumura, ariko Imana ishimwe kuko yahise iteganya inzira yo kuducungura. Imana ishimwe cyane. Mwitangiro 3:15 tumaze icyumweru tuganira kuri uwo murongo. Kubera iki? Kuko niho gucungurwa kwacu, nibwo buhanuzi bwa mbere Imana yatanze bwerekeranye no kuducungura. Bibiliya ijambo ry'Imana igenda ikomeza itwereka buryo ki agakiza ko muri Kristo kahanuwe. Imana yahanuye ibye mu isezerano rya kera, maze mu isezerano rishya Mesiya araza ari we Kristo, maze araza akora umurimo we, asubira mu ijuru kudutegurira, kandi n'ubundi azagaruka kugira ngo atujyane maze aho ari tubeyo. Imana ishimwe cyane rero. Nubwo umwana w'umuntu, ikiremwa muntu, nubwo dufite umwanzi turwanya, ariko dufite umwami w'abami ari we Kristo, kandi iyo tumwizeye n'ubundi turanesha. Ibyo nibyo twita agakiza, ibyo nibyo twita Pasika. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu umwami Yesu, iyo turi ku meza y'umwami wacu, murabyibuka hano mu rusengero mu cyumweru kibanziriza igishize twari dufite ifunguro ryera, kandi iryo funguro ryera umwami Yesu aravuga ati mujye mukora gutya kugira ngo munyibuke, kugira ngo tuzirikane yuko rya joro bamugambaniye, rya joro Abisirayeli basohotse muri Egiputa, rya joro nawe ubwawe wakiriye agakiza, aho ngaho niho kunesha kuri. Niyo mpamvu rero tugira ifunguro ryera tumenya ko umwana w'intama w'Imana niwe werekanwe kugira ngo avaneho ibyaha by'abari mu isi. Muri ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 1 umurongo wa 29 ngo nuko Yohana umubatiza aravuga ati dore umwana w'intama w'Imana uvanaho ibyaha by'abari mu isi. Imana ishimwe cyane. Umwana w'intama w'Imana uvanaho ibyaha by'abari mu isi. Ntabwo ibyaha by'abari mu isi byakurwaho n'isabune, ntabwo byakurwaho n'amazi aya ngaha tubona, ahubwo ibyaha by'abari mu isi bivanwaho n'umwana w'intama w'Imana. Kandi uwo mwana w'intama w'Imana ni nawe wakoze cya gihe mu gitabo cyo kuva igice cya 12, niwe n'ubundi Abisirayeli Abayahudi bafashe isezerano noneho barasohoka. Imana ishimwe. Icya kabiri rero, burya tujya duhura n'ibikomere, kandi ibyo bikomere nibyo Satani ajya anyuramo kugira ngo atugabeho ibitero. Ariko uyu munsi ndagira ngo ubwire ngo aho gufata ku bikomere ufata isezerano rya Kristo. Imana ishimwe cyane. Mose igihe cye cyarageze, yayoboraga Abisirayeli, none igihe cye kigeze arangije umurimo we, Imana ihamagara Yosuwa kugira ngo aza akomeze umurimo Imana yari yashinze Mose. Imana ishimwe cyane. Icyo gihe rero hari umugabo witwaga Kalebu wakoreraga Mose kandi agakiranuka akamwumvira. Uyu Kalebu yakunze kugendana na Yosuwa, ariko reka mbabwire ngo umunsi Yosuwa yafashe ubuyobozi, n'ubundi Kalebu yaramwubashye. Imana ishimwe cyane. N'ubundi Kalebu ntabwo yigeze agira ibikomere byo kuvuga ngo kubera iki noneho ari Yosuwa ugiye kunyobora, kubera iki atari jyewe. Oya, ntabwo Kalebu yafashe ibikomere, ahubwo yazirikanye isezerano. Uramwibuka neza bageze i Kanani, yaravuze ati umva nkubwire Yosuwa, hari iki Imana yamvuzeho cyagiye turi Kadeshi Baruneya. Haleluya. Icyo gihe nuvuga ngo Kalebu yakomeje yibuka azirikana amasezerano. Kubw'ibyo ntihagire impamvu iyo ari yo yose yakwibagirwa amasezerano, yakwibagiza amasezerano y'Imana ku bugingo bwawe, ku buzima bwawe, muri gahunda yawe, mu kazi kawe. Reka nkubwire ngo Yorodani ntabwo yatumye Kalebu yibagirwa isezerano. Inkuta za Yeriko ntabwo zatumye Kalebu yibagirwa isezerano. Reka nkubwire ngo Abanaki ntabwo batumye Kalebu yibagirwa isezerano. Yavuze ati umva rero Yosuwa nkubwire, ibuka icyo Uwiteka Imana yamvuzeho cyagiye mu myaka 40 turi Kadeshi Baruneya. Imana ishimwe cyane. Iti mumpereze muri ya misozi hanamye, ndashobora kurwana nkuko narwanaga icyo gihe, n'ubu ngubu nshaje niko ndwana ndi imbere y'Imana. Kandi Kalebu yaranesheje. Ijambo ry'Imana rigenda ritwereka ko aho rukomeye hose Kalebu yari garagazaga. Imana ishimwe cyane. Ngwesheje umugisha mu izina rya Yesu kugira ngo aho rukomeye Imana igi gukoresha igukoresha iby'ubutwari.
Haleluya. Icya gatatu rero turatekereza ku rubyaro. Reka nkubwire ngo burya niba ari ahantu Satani agaba ibitero ni ku rubyaro, ni ku bakiri batoya, ni ku rubyiruko, kugira ngo aburizemo ahazaza. Niyo mpamvu uyu munsi turi bufata akanya dusengere abanyeshuri bagiye gusubira ku ishuri, tubasengera Imana kugira ngo n'ubundi babashe kugenda batahukana intsinzi. Iyo bigenze gutyo tuvuga abi Imana yisigarije, kubera iki mu gihe urundi rubyiruko ruzaba ruri rugenda rwangirika kubera ibiyobyabwenge, kubera iki n'ibiki, kubera kwivovota no kujya gute, ariko hari abi Imana yisigarije. Abo ngabo ndabizi neza yuko Satani ntago abakunda, kuko abo nibo Imana ikunda ifiteho umugambi ishaka gukoresha ngo bajyane umucyo n'urumuri, kandi aho bageze batanga igisubizo, bamere nka Karebu, bamere nka Yosuwa, bamere nka Timoteyo. Abo ngabo rero ni ukuvuga ngo Imana ibafiteho umugambi. Niyo mpamvu ku munsi nk'uyu nguyu, ku munsi dutekereza ibyerekeranye n'agakiza, Imana irakubwira ngo nk'uko nabanaga na Mose niko nzabana nawe. Imana ishimwe cyane. Nugenda ku ishuri muri iki cyumweru tugiye gutangira, uzagende wibuka ko Imana aguhaye ijambo uyu munsi, nk'uko yabanaga na Mose izabana nawe. Icyo usabwa ni kimwe gusa, ni uko ufata ijambo ry'Imana ukaritekerezaho ku manywa na nijoro. Urambaza utari ko se pastor ntabwo nzatekereza ku masomo. Oya, nibyo uzatekereza no ku masomo, uzigukiza umwete kugira ngo Imana izagukoreshe no gukiza mu gihe kiri imbere, ariko ujye utekereza ku ijambo ry'Imana ku manywa na nijoro. Iyo ni pasika yawe, ako agakiza kawe. Ntuzigere utinya rero, ntuzigere utinya, kuko aho uzajya hose Imana izabana nawe. Icyo bigusaba rero ni ukuba maso mu buryo bw'umwuka, ni ukugira ngo ugende uri maso mu buryo bw'umwuka, maze Imana yiteguye kubana nawe. Umwana w'intama wa Pasika rero, ifunguro ryera rya Kristo ubwe, ndetse aho ngaho hose harimo Kristo, kandi ibyo byose byakozwe kugira ngo bityo nuhura n'ibikomeye ujye wibuka ko ibisubizo by'Imana biri muri ibyo bikomeye wahura nabyo. Nuhura n'ingorane, nuhura n'impanuka, nuhura n'ikibazo, ujye umenya uti muri iki kibazo, ujye uvuga uti Imana nyereka ubushake bwawe muri iki kibazo, nyereka umugambi wawe muri iki kibazo. Nusobanukirwa impamvu uriho, icyo gihe uzaba ubaye uw'Imana yisigarije, uzaba uri urubyaro rwera, ndetse uzanyura mu muriro ntuzashya, uzanyura mu mazi ntuzatembanwa. Kubera iki? Kuko ufite ikibitsanyo cy'Imana muri wowe, kuko hari icyo Imana yakuvuzeho. Imana ishimwe cyane kandi habwa icyubahiro. Ni ukuri iri sezerano rya Pasika, iri sezerano ry'agakiza, iri sezerano rya Kristo ni igisubizo cy'ibibazo byacu, kandi niho tubona ubugingo bw'iteka. Imana ishimwe cyane. Abisirayeli bakoraga uko Uwiteka yategetse Mose kose, bakaba ariko bakora. Natwe ubwacu tumenye ngo turagomba gukora icyo ijambo ry'Imana ritubwira, kandi tukagishyira mu bikorwa. Ese witeguye gukora icyo ijambo ry'Imana rikubwira? Ese witeguye gutekereza ku ijambo ry'Imana ku manywa na nijoro? Nubikora rero ntuteshuke iburyo cyangwa ibumoso, ndagira nkubwire ngo icyo uzakora cyose kizaba cyiza, kandi uzatunganirwa mu rugendo rwawe. Kubw'ibyo rero ujye ushakisha umugambi w'Imana. Ngwesheje umugisha mu izina rya Yesu ngo Imana igushoboze ubashe guhagarara nk'umwigishwa, Imana igushoboze ubashe gukira ibyishimangiye, ubashe kugira kamere y'ubutumwa bwiza, kandi ushorere imizi muri Kristo, maze imigisha n'ibisubizo bigendana n'umunsi wa Pasika bizomatana nawe, were none ukageza n'iteka ryose. Uwiteka Mana, mu izina rya Yesu ushimwe himbazwa w'icyubahiro. Mana yacu, Mana nzima, Mana nziza, ni ukuri wateganyije ko habaho iminsi mikuru kugira ngo tubashe kuzirikana igikorwa cyo gucungurwa kwacu. Turagushima Mana yuko wadukunze ukohereza Yesu Kristo, mbese akavuka akavukira hano mu isi, kandi ngo umwizeye ntabwo arimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho. Ku munsi nk'uyu nguyu rero twibuka ko Yesu yazutse, ku munsi twatahukanye intsinzi ya Pasika. Uwiteka Mana, turagushimye ko witeguye kubana natwe, witeguye kugendana natwe mu majya no mu maza, ndetse no kuturinda kugira ngo aho turi Uwiteka Mana ubane natwe, maze utubere igisubizo cya byose. Shimwe himbazwa w'icyubahiro, were none ukayiteka ryose mu izina rya Yesu. Amen.